abayo yabamenye kera, abayo yabamenye kera cyane. Sibyo twashyizwe w'ikimenyetso uwiteka z'abantu be n'amarembo y'ikuzimu ayo nazadushobora urumva n'ibindi n'ibindi twavuga kandi njyewe ndi tayari kuzira ibyo nemera ku mugaragaro ng'iki kiganza ndiwe pe mbihamije ku mugaragaro ko yabirangije n'izi nzu zose mwumva ngo ni insengero nta mana irimo imana iri muri jyewe imbere imana iba mu rusengero kuko nyijyanyeyo ntabwo imana ituye muri ibi bintu by'ibibati n'ibiki ndabasuhuje inshuti zacu mudukurikira hano umunsi ku wundi mugubwe neza mbifurije umwaka mushya muhire ibyo utabonye mu mwaka washize cyangwa mu myaka yashize imana izabiguhe muri uyu biriya iravuga ngo ibidashobokera abana b'abantu ku mana ni nk'ubufindo birashoboka rero wizere imana ntihari nk'indorerezi kirebera ibyo satani yica imana ihari nk'umubyeyi kandi ihari nk'ishobora byose ndagusabye niba utarakora subscribe ntiwibagirwe kuyikora kugira ngo tujye tubana hano umunsi ku wundi urabugize neza kandi iki kiganiro ngira ngo wamaze kubona muri screen zawe umuntu turi kumwe biroroshye ko ubyumva mu buryo bworoshye kucyoherereza inshuti abavandimwe harimo umuti muri iki kiganiro harimo ubuzima biraba bimeze neza tugize rero umugisha n'amahirwe yo kubona umukozi w'Imana ese pastor njye nkwita umushumba ntacyo bitwaye njye nyita umuvugabutumwa umuvugabutumwa umushumba se umuvugabutumwa bwiza bwa Yesu Kristo umushumba mbyore umushumba mbyore sumbaje ko uzajya unyita numva ari ibyo nkunda numvaga ari nanjye nabishyiraho ko nanjye se ari byo nkunda nanjye ndi kumva nta kibazo ujye unyita umushumba unyite n'umuvugabutumwa yego urakoze cyane umwaka mushya twese hamwe ariko nawe wabibonye ko usa neza cyubahiro kigarukire ubituma utuma nsa neza ubwo ni imbere yawe hari igihe atari imbere y'abandi gusa hari umuntu bidasa wareba akavuga ati sinzi ko hari uwabona icyo akosora ko biterwa n'icyo umuntu akunda se zikuri gutuma ndushaho kwitegereza nkareba ngo yaba akunda iki umwana ra umwaka mushya muhire turishimye cyane twese hamwe uyu mwaka se ushize wawubonye ute umwaka ushize nawubonye neza nk'umuntu nyine uri mu buzima ubuzima ni uruvangitiranye rw'ibibi n'ibyiza yego tukiri mu isi rero biravanze nta na rimwe ibibi ntibizaba gusa n'ibyiza ngo bibe gusa biravangavanga nibwo buzima ubundi bwo buzima yego ako se uyu mwaka ushize ibyiza kuri wowe byabaye byinshi cyangwa ibitari byiza nibyo byagwiriye ntago ndakora ijanisha ariko mba numva ntago ibyiza nibyo biba byabaye byinshi cyane ibi biduhura nabyo ni bike ntago biba ari byinshi erega dufite papa ubuse niba nanjye ubwanjye ntareka ngo abana banjye bahure n'ibibi byinshi kandi n'ibiba byose biba kubw'inyungu yego hanyuma warugize uti dufite papa tureberera ahubwo pasita iyo urebye nk'abantu batizera imana cyangwa babifata nk'ibisanzwe buri bubatekereza iki yamba ukurikije isi turimo uburyo iri kwihinduranya ntago bampangayikishije cyane kubera ko ibintu byose ni mu gihe yego buri wese afite igihe cye cyo kwakira imbabazi z'imana cyo kwemera imana utayemeye none azayemera ejo nk'uko natwe twese tutayemereye rimwe ntabwo twayimenyeye rimwe turi mu isi rero nk'urumuri kugira ngo tumurikire abantu tubabwire ibyiza twagezeho bijyanye n'ivugabutumwa tuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ariko si ubona isi itari hafi kurangira ngewe naba ndi hafi kurangira ariko sinzi niba isi iri hafi kurangira kuko imyaka mu ntarama ntabwo ari myinshi ubwo rero niba uyu munsi wa none
ninjye uri hafi kurangira ubwo niba ndi hafi kurangira nawe ukaba uri hafi kurangira ntabwo namenya niba ari isi iri hafi kurangira ibyo ngibyo ngiye kubivuga naba ngiye kwigira umuhanga kandi ntabwo ndiwe ntabwo ndi umuntu mukuru cyane sindi n'uwejo mu gitondo ariko ninjye uri hafi kurangira none se pastor wowe nkamwe muba muri muyoboye abantu mushumbye abantu ari nawe umurimo imana yabahaye umukoro mukuru mwa mufite no gusoma bibiliya none n'umwuka wera akabasobanurira hanyuma mukatuzanira iyo ukurikije ibimenyetso bibiliya ivuga byo kugira ngo yesu agaruke hari igisigaye ni ikigisho kwacyo ariko ibisigaye biracyahari n'ikigisho kwacyo ntago gusa nta nubwo nabwira abantu cyane ngo yesu ngo kugaruka kwa yesu ngo abari byo mbiringiza cyane abari byo barebereraho nababwira ko niba na yesu atinze kugaruka urupfu ruratwegereye buri wese namubwira gutegura iherezo rye ntushobora gupfa none cyangwa urindiriye kugaruka k'umwami yesu ariko njye numva buri munsi iherezo ry'umuntu arigendana mu nzira ego rero mba numva nyine abantu badakijijwe batazi imana rwose mba numva mfite ubwoba nasi ubwo nk'impanuka ziriho noneho nasomye mu makuru hari linki rwose ese utaragera kure abantu batazi imana ni nk'abandi ushaka kuvuga abantu badakijijwe n'abameze batizera yesu kristo okay dukomeze hanyuma nasomye ahantu mu gitondo linki imwe y'ikinyamakuru cyo muri Israel bavuga ko haje indi korona nshyashya kandi ngo iyo korona iyo irusha iyitwara dusanganywe ubukanaho inshuro ebyiri haba mu buryo cyane cyane mu buryo bwo kwandura nicyo kintu nabashije gusoma hanyuma urumva rero niyo mpamvu rimwe na rimwe mba mfitiye impungenge abantu badakijwe ako se Izayi Imana ishimwe ko n'ikinyamakuru cyawe ari icya gikristo naho ukaba uri umukristo sibyo yewe hari ibintu mbashaka kubwira abakristo bagenzi banjye tugeze mu rusengero ubutumwa bwiza twakiriye ni ubutumwa butwereka ko turi mu isi ariko turi no mu ijuru ubugingo bwacu bubikanwe n'ubwa kristo mu ijuru si bwo butumwa bwiza twakiriye ni ubutumwa butwereka ko turi mu butsinzi ko yesu yanesheje isi nibwo butumwa twahawe kubera iki uyu munsi wa none mbona tubaye nk'abantu bari bafite gahunda yo kuba mu isi iryoshye kandi dufite amakuru y'uko ubwo satani yamanukiraga isi yari ibonye ishyano noneze mu mashyano isi yabonye wagize ngo ibi byorezo byo ntibirimo ubundi se ibi byorezo ntabwo byahanuwe ntibiri mu byahanuwe none se byasohorera ku biti cyangwa byasohora kuri twebwe yewe ndashaka ko abakristo banyumva nakuze turirimba indirimbo abari mu mababa y'Uwiteka naho isi yahinduka twebwe turashinganye izo si indirimbo twaririmbaga abayo yabamenye kera abayo yabamenye kera cyane sibyo twashyizwe w'ikimenyetso Uwiteka z'abantu be n'amarembo y'ikuzimu ayo nazadushobora urumva n'ibindi twavuga rero njyewe numva tutagomba kugira byacitse ahubwo tukavuga ngo bigomba kubaho ariko se bigusanze mbese uri wishingikirije ubuzima bwawe burahagana he ninde ubufite mu kiganza wabuhaye nde cye numva korona n'ibitari ibyo bizaza n'ibindi mu bitegereza kubera ko turi mu isi itari ijuru aho ibintu bigenda uko tudashaka turi mu isi yuzuye ibyago n'amakuba sibyo ariko niba duhari tukaba dufite kireberera gikurikirana numva tutakagombye kwiheba nk'abadafite papa data wa twese niwe mvuga sibyo kandi mwiza data wa twese mwiza
urumva numva tudafite kwiheba numva tudafite kujya kure y'Imana sibyo rero ubwo butumwa nitwe twabuvuze mureke nibyo twavuze n'ubutumwa twavuze tubuhagararemo niba bije ibyo twabwiye abantu reka tubihagararemo twebwe dufata iya mbere mu gukomeza imitima y'abantu dufata iya mbere mu kubabwira ngo ni muhumure kuko niba Yesu yaravuze ngo ni mugende mubwirize abantu ubutumwa bwiza sibyo numva ubutumwa bwiza rwo kwa Yesu yanesheje kandi niba yaravuze ko yanesheje isi urumva kunesha isi nukunesha n'ibyago n'amakuba biri mu isi n'ubutware bwa Satani rero turahahana muri iyi si hari ibyago n'amakuba ariko duhumure yanesheje isi amen yanesheje isi pastor mbere yuko dukomeza mbere yuko nadusengera kugira ngo Imana ize kubana natwe kurushaho none se buriya umuntu ntashobora kuba yari umukristo kuko urabizi hari n'inyigisho zaje ubu ngubu kandi abantu bari kuziyoboka mu ibanga kuko ukurikije ukuntu izo nyigisho zigenda zicengera mu bantu n'abantu bakareba uburyo isi bagoye biroroshye bakaba za nyigisho zivuga ngo Yesu yarabirangije Yesu ubundi ntabwo yabirangije ntabyo yasigaje mbihamije kumugaragaro ko yabirangije none se avuga ngo byose birarangiye hari ibyo yarasigaje inyuma nese ikibazo uzi icyo bivuga se biriya bintu nukuvuga yuko turi kurwana intambara mu butsinzi nta muntu n'umwe wemere kurwana yiteguye gutsindwa kuko Yesu yaradutsindishirije yaratuneshereje sibyo turi ahantu bigomba kutugeraho ariko nta bukana bifite kuko uwo byagezeho mbere niwe wabyambuye ubukana Yesu niwe waraye rwantambi ngo adukize kurara rwantambi yapfuye urupfu rubi kugira ngo aduhe ubuzima bw'iteka ryose ntunese kuko ntabwo yabirangije rega yarabirangije ntabwo ubuntu buduha uburenganzira bwo gukora ibyaha sibyo no kubirangiza ntiyatubwiye ngo mugende mukore ibyo mushaka hakugenda byemera ko yabirangije atarabirangije byaturangiza impamvu bitaturangiza nuko yabirangije nese pastor ubwo nta muntu ujugwa ngo ave muri Kristo kugwa ukava muri Kristo ushatse kuvuga ngo iki gusubira inyuma umutima utizera ego kujya gukora ibibi kandi yarasanzwe akijijwe rwose akakerura akava ati njyewe wagiye ubona n'abaririmbyi bamwe baririmbaga gospel uyu munsi baparitse none se ntago ijambo ry'Imana ritubwira umwana w'ikirara none se ntiyarari mu rugo yarari kwa papa se niyari umwana mu rugo se igihe kikagera akava mu rugo akagenda none se kuba yarahavuye byamukuyeho kuba ari umwana mu rugo byamukuyeho se kuba ari umwana dutanga urugero umuhungu wanjye wo ngo daring ukwegereye avuye muri urugo aragiye aha yarari kwa papa na mama sibyo yagenderaga ku ndangagaciro za papa na mama yashyizeho daring bari kumbwira yuko ahantu ari kunywa urumogi ari kwica abantu ari kugira gute ntabwo bimukuyeho ko ari umwana wanjye ariko ibyo yarimo ntago ari byo mu rugo sibyo daringi ntagaruka ntago nsaba kuba umwana aragaruka mu rugo avuga ati ibintu narindimo aragaruka mu mbabazi anaza mutegeye amaboko nanamukeneye kuko namubuze sibyo hako ntagaruka kongera gusaba kuba umwana kuko ntabwo isano dufitanye n'Imana iduhuza n'Imana n'amaraso ya Yesu Kristo ntago ari byo dukora uyu munsi wa none njye ntabwo nitwa umukiranutsi kubw'imirimo nkora nitwa umukiranutsi kubwa Yesu Kristo habaye nitwa umukiranutsi kubw'imirimo yanjye ntago naba ndiwe kubera ko none se tureke kuba indyarya Domine tureke kuba indyarya kuba twarakiye Yesu nk'umwami n'umukiza ntago dukora ibyaha none ntago dukora ibyaha niwe wenyine wadukuyeho urubanza rw'ibyaha ari bitari ibyo twapfa na ba bandi twirirwa uko twirirwa twigize indyarya njyewe ni Mutesi uri kubivuga ni Mutesi nta deni mbogamiyeho n'abanyabuntu mwumva simbazi sinzi naho bakorera njye ndashingira kuri experience mfite ijambo ry'Imana kuva ninjira mu rusengero muri 1997 kugeza uyu munsi wa none none se ntabwo nitwa ko nakire Yesu umwami n'umukiza none se sinakijijwe simfite agakiza mbabwire ko ntakora ibyaha se kuva icyo gihe nuko ndi umwere nta byankora ubusa uyu munsi wa none tuvuge yuko ntapfukama ngo mvuge ngo Imana imbare niba icyankakira imbabazi ibyo bintu byose ndabikora ariko ijambo rirambwira ngo muri Kristo niho Imana yiyungiye natwe
ntabwo Imana ikindeba nka Mutesi. Imana indebera muri Kristo, Imana indebera mu maraso, mu mbabazi Yesu yamaye. Iyaba bitari ibyo, ntakabaye nararimbutse, nakabaye nkiri inyuma y'inuma zinungura cyangwa nkiri gushaka ibimasa ngo amaraso ameneke. Ariko uwayamennye yarayamennye rimwe, ntazayamena bwa kabiri. Uwampaye imbabazi yarazimpaye, kereka njyewe ninzikuramo, urumva? Kandi nabwo mu kugaruka, ntabwo ngaruka gusaba ibyo nahawe, ngaruka kongera kubyakira, ngaruka mu mbabazi. Ntabwo njyewe ndindushye, ntabwo njye njya gushaka Imana kuko ndayifite. Nemera ko kuba njya mu misozi gusenga, nemera ko kuba njya izo zakanyara nayo njye njyayo, ntabwo njya gushaka Imana. Ni ahantu Imana iri muri njyewe imbere, ni ahantu njya kugira ngo mpaganire n'Imana, nditarura kugira ngo njye kuganira n'Imana. Ako hari aho n'izi nzu zose mwumva ngo ni insengero, nta Mana irimo, Imana iri muri njyewe imbere, Imana iba mu rusengero kuko nyijyanyeyo. Ntabwo Imana ituye muri ibi bintu by'ibibati n'ibiki. Urusengero rukomeye ni umutima wa Mutesi ndetse n'umutima wa Izayi. Uwo ni Mutesi utari umunyabuntu, wakire Yesu nk'umwami n'umukiza, wakijijwe, ufite agakiza. None se ko ariko rero biraza guhura nyine ko Mutesi ni umunyabuntu? Kindi umunyabuntu mfite ubuntu, kankubwira kubw'ubuntu bw'Imana. Ndiho nambara kubw'ubuntu, njya kubw'ubuntu, mbyara kubera ubuntu bw'Imana. Ubuzima ndimo n'ubuntu Imana yangiriye. None se mpakane ko ntari umunyabuntu? Kumugaragaro ng'iki kiganza, ndiwe pe, ndi mu buntu bwa Kristo. Ubuntu bw'Imana ihoraho nibwo bumbeshejeho. Nta muhanga mu by'uru rugendo, nta n'uwakwirata uburambe muri byo. Twese turiho kubw'ubuntu bw'Imana butugeza ku mugambi wayo. Uhakana ubuntu, ntago jyewe ndi kumwe nawe. Njye ndi umunyabuntu, ndi no mu buntu bw'Imana, sibyo? Ariko ubuntu ntago bumpa uburenganzira bwo kujya gukora ibibi. Oya, ngo nuko ngo Yesu yabirangije ngo ngiye gukora ibibi. Oya, ubuntu bunyoherezaho ntabwo ari bwo nahawe. Ahubwo mfite ubuntu buhankura burundu, buhankura bunkura y'uburundu, bugukura mu byaha. Yego. Noneho mbuze icyo ndenza. Hanyuma hari nk'abaririmbyi wagiye wumva, kandi umbabarire, cyangwa abandi bantu wumvise basubiye inyuma, nta muntu wakundaga wigeze wumva ubu ngubu nyine atakiri mu rugo, akaba ari hanze? Erega Izayi, uriya mwana w'ikirara ava mu rugo, umwe yahasize yasigaye ababaye kubera ko batakiri kumwe mu rugo kwa papa, sibyo? Yego, yasigaye ababaye. Rero kumva ko umuntu twari kumwe turi gufiringa icyo Yesu yakoze ku musaraba, uyu munsi wa none abaye nk'ugihakana akaba yagiye, kiwe ntago nanezerwa, nababara kubera ko tutari kwenjoyingana amaraso ya Yesu Kristo, tutari kwenjoyingana ubuntu bw'Imana, sibyo? Nababara. None se ubwo urumva nareka kubabara? None se uriya muntu wagiye, uwo muntu wagiye, ubu tuvuge n'urugero Imana ivuze ko bivuga ko ntabuze umunsi n'igihe, cyangwa se urupfu rukamutwara, kandi yavuye mu rugo byo yitwa umwana, ariko uyu munsi ari inyuma y'urugo. Ese ubundi turashingira ko ari inyuma y'urugo kubera ko atari mu idini? Turashingira kuki? Kubera ko turi kumwe mu idini. Mu idini nta byaha biriyo, nta gukuramo inda, nta gusambana, nta kwiba, nta kugambana. Ibyo byaha ntibiri mu idini. None se wa wundi ndavuga ko yavuye mu rugo kubera ko yavuye mu idini? Kubera se ko ari gukora ibyaha iryiriya kandi nanjye uri mu idini mbikora, nicyo kiratuma mvuga ko yaguye? Oya, kuva mu rugo ni ukuva mu buntu bw'Imana, ni ukutenjoyinga icyo Yesu yakoze ku musaraba. Ariko ndashaka ko abantu barenga baburoni y'amadini, ikintu cyitwa idini cyatwipfutse mu maso, turi mu idini kandi cyica abantu benshi. Izayi, ngiye ngo ndakubwira abantu ngo navuga ibintu by'abantu bataragera. Mutesi mureba, ndi umukecuru mu idini, kuko niba narahamereye amabere, uyu munsi nkaba mfite umwana w'imyaka 15 nkiri mu idini, nzi amakuru y'idini. Idini ritwangisha abataririmo, nyamara ko umuntu atari mu idini ntibivuze ko atari muri Yesu Kristo. Ko umuntu tudasengana mu idini rimwe ntibivuze ko atari muri Yesu Kristo. None niba koko kuba uri mu idini, uri mu idini, bivuga ko wakijijwe, uri umuntu udakora icyaha. Uyu munsi wa none utari muri iryo dini, ko yiba nawe uri mu idini ukiba, ko asambana nawe uri mu idini ugasambana, ko anywa inzoga nawe uri mu idini ukazinywa, ko agambana nawe turi kumwe mu idini ukangambanira. Ushaka kumbwira ko mugakiza ni mu idini? Mugakiza ni muri Yesu Kristo, ntabwo ari mu idini. Nta nubwo nzavuga ngo umuntu yaraguye
kubera ko tutari kuririmbana, kubera ko tutari gufata mikoro ngo tuvugane ubutumwa bwiza. Oya, umuntu nava mu rukundo nibwo nzavuga ko avuye mu gakiza, kuko Imana ni urukundo, Yesu ni urukundo. Sibyo, udakunda ntazi Imana. Ariko kuba tutari kumwe mu idini ngo mbe nateganye nawe iki gitambaro, mbe yakuyemo amaherena nk'uko nayakuyemo, ntago bivuze ko atari muri Yesu Kristo. Uri muri Yesu Kristo wese ntateka azacibwaho. Uri muri Yesu namugumemo, uri mu idini yahisemo arigumemo, ariko ntacira abandi urubanza yitwaje idini arimo, kuko Yesu si umunyamadini. Nanasomye ijambo rirambwira ngo idini y'ukuri, iy'ukuri nifashe impfubyi n'abapfakazi, ica imanza zitabera. Urumva ayihuriye na meniyanse dotayese, ibi ni ibyacu ku giti cyacu, ariko ntabwo twabikubitisha abantu. So ndimi ndazivuga no guhanura ndahanura, nta nubwo ngiye gukubita abahanura, ubwo naba ngiye kwikubita mbaye nka wa muntu utemisha muri igiti kandi agikeneye kuryicaraho. Ariko jyewe ndasaba abantu ko barenga amadini, ahubwo bakakira Yesu bakagira agakiza. Umuntu akagira harererwa ndabyemera, ariko kuburererwa kwa Mutesi ntibiguhesha uburenganzira bwo gukubita izayi ngo nuko atari kwa Mutesi, ngo kwa Mutesi ngo niho hantu hari Imana. Oya, Imana ni data wa twese mwiza, ntawe uyifite kurusha abandi, ntanuyizi kurusha abandi, ntanurayimenya. Antoine Rutayisire duretse kuganira ambwira ijambo rikomeye cyane, yambwiye ko nta muntu uzi Imana kurusha abandi, ntawe uhari. Imana ni data wa twese mwiza. Buri munsi twese twiga Imana, duhora twiga kumenya Imana, kumenya Imana, kumenya Imana. Rero niba warakiriye ubuntu, wibukubitisha abandi, kuko ntawe ubwemerewe ngo aba ari we wenyine wabwakira, n'undi wese arabwemerewe. None se ntihatari ntibyoroshye, ariko ikibazo nshaka kukubaza umbaze. Uri umushumba, yego, ufite abantu ushumbye, yego, kandi muri abo bantu burya kugira ngo umuntu akuyoboke ubupasta, impamvu uvuga abantu bakakumva ni ukuvuga ibintu nyine navuga byo. Hari n'abavuga ibibi abandi bakabumva, ariko baba ari bagenzi babo. Noneho umukristo wawe mu itorero uyoboye gutengwa, hari impamvu ishobora kubaho ukamuhagarika? Hari ikibazo ntasubiza bitewe na naho ndi. Jyewe na dini ngira nyoboye, aho ndi ndayobowe, abo nyobora ni abari munsi yanjye. Uyu munsi ngiye gusubiza yese Maranata mission, ntabwo ndi visionnaire wa Maranata, nta nubwo ndi represent wa Maranata, sibyo. Muri Maranata ndi umwana mu rugo. Uyu munsi rero ngiye gusubiza icyo kibazo, icyo kibazo cyasubiza represent. Ariko jyewe mbaye mfite idini mpagarariye, sibyo. Ijambo gutenga ntabwo ryaza mu idini nyoboye. Tumuhaye Satani gutengwa, kumuhagarika kugira gute, ntabwo byaba mu idini nyoboye. Nakwigisha Yesu, nkigisha ubuntu, nkigisha agakiza cyane kuruta ko ikihutirwa ari ugutenga no kugira gute. Ese wowe untenga bite? Kuko rega ufashwe niwe gisambo. Kandi Izayi, niba turi abantu ijana, ntabwo twese turi abakiranutsi, ahubwo muri twe harimo n'abahanga mu guhisha ibibi bakora cyane, sibyo. Rero niba Mutesi mbashije guhisha ibibi byanjye nkora, ntabwo biratuma nkubita Izayi ngo ni umunyabyaha, kuko we yabishe bikanga agafatwa. Njyewe ndi uwo, si uko ntagira amafuti, ariko menya uko nyakora nanayahisha, kugira ngo umwana anyoboye munsi yanjye atayabona akagwa, sibyo. Darurene ntarageza igihe cyo kubona ubwambure bwanjye, niyo mpamvu njya muri dushe ngakinga, sibyo. Ubwo ndimo ndavugana n'abitwa bakuru, twebwe tukaba batoya, ariko ntago bivuze yuko ayo mafuti adahari, ntibivuze ko adakorwa, ahubwo abantu ni abahanga mu kuyahisha. Bitandukanye rero no kuvuga kutayakora, no kuvuga kudakora ibibi, ibyaha. Gute waba utabikora kandi uri mwiza? Ibyaha, igituma mvuga ko ntakora ibyaha ntari n'umunyabyaha, ni imbabazi n'amaraso ya Yesu Kristo, ni izina niswe n'uko Yesu yabambwe. Ntabwo naryitishwa n'imirimo myiza jyewe Mutesi nkora. Mbaye mfite idini, gutenga ntabwo byaba mu idini n'abanyoboye. Urumva ni idini ariko ntabwo jye byabamo, ahubwo nakwigisha agakiza cyane, nkigisha imbabazi, nkigisha ibindi. Ariko kuko andi madini abigira, buri bantu bose bagira doctrine, ntabangamira.
iyo ni doctrine y'idini runaka nta kibazo binafasha urumva nkanjye wakuriyeyo byadufashaga kutirara kandi reka nkubwize ukuri ibi bintu byitera bwoba nuhagarana n'umusore turagutenga nugera utya turagutenga uruhande rumwe byagiye bidufasha turi abana b'abakobwa byagiye bituma tutisanzura ngo twumve ko dufite liberté totale ahubwo tukavuga ngo mwarimu nambona perezida wa korari nambona umuhungu yakubwira ati ndagushaka ati reka batazanyitengera ariko urumva ntawe bibure n'agakiza ni discipline rero discipline ntabwo navuga ko ari agakiza ndayishimira kuko yaramfashije imbura gihana yabuze gihamba utwo tuntu twose twitera bwoba tugufasha kutaba mubi kutagira nabi kutisanzura kutirekura kutakora ibintu binibi ariko ntabwo nabyita agakiza n'uburere buri rugo rugira amahame nk'ubu mfite amahame muri uru rugo atandukanye n'ayo ari mu rugo rwawe ariko ntabwo navuga ngo amahame yo mu rugo rwanjye isi yose yayoboke ahubwo nabwira isi kuyoboka imana inzira y'imana kuruta kuyoboka amahame kuko amahame ntabwo ari agakiza kuko tubirebye neza twasanga udakora ibyo byose discipline isaba yitorero y'idini idini sibyo kandi akaba yakora ibindi bibi kandi yihisha izayi njye mpamvu mvuga ibi ndashaka ko abantu bakira yesu nk'umwami n'umukiza bakajya mu gakiza kuruta kuba mu idini izayi nabonyeho umuntu avuga ngo iki ni icyaha bugacya akacyeza akagikorera mu maso yawe akavuga ati bimwe twababwiraga kera ubu turi mu kindi gihe byarahindutse kandi imana niyo yahindutse n'agakiza ntikahindutse tureke kubwiriza abantu kwinjira mu idini tubwirize abantu kwinjira mu gakiza ni uburenganzira bwe kuba wagira aho urererwa kuko sinemeranya n'umuntu w'inzerereza ntabwo nemerana nawe ugomba kuba ufite iwanyu ufite aho urererwa ariko nujya kwigisha abantu ijambo ry'imana ntuzabigisha iwanyu ahubwo uzabigisha agakiza buri wese ahitemo aho agomba kujya kurererwa ngewe uwo ni Mutesi nta dini nkozeho uwo ni Mutesi niko mbyumva kandi ngewe ndi tayari kuzira ibyo nemera umuntu akabinkundira cyangwa undi akabinyangira ariko nkaba ngewe ntabwo nkunda kwishushanya ntabwo nkunda kubwira abantu icyo ntari cyo ntabwo nkunda kubwira abantu ngo nimumere gutya kandi ngewe ntameze ko nimugire gutya kandi ngewe ntaru kuko ibi mvuga imana izabimbaza hirya y'aha hari aho nzaripotinga ibyo navugiye ahangaha imana izambaza abo nagushije cyangwa abo nabyukije ibyo bintu byose imana izabimbaza rero ntabwo nza kuba mwiza imbere ya izayi kandi izayi atangenera imibereho ugena imibereho yanjye ni uwanshyize ku isi akampa aka kazi tukaba dukorana niyo mpamvu rogewe nta na rimwe nzikoreza abantu umusaraba ntikoreye mbwira abantu kujya aho ntari mbwira abantu kuba icyo ntari cyo icyo mvuga ni yesu kirisito n'imbabazi z'imana n'ubuntu bw'imana ibirenze kuri ibyo ntabwo nza kugukubita ubuhiri kandi icyo ngo kubitira nanjye ngikora ahubwo nakubwira ngo izere cyane agakiza ube mu buntu tugire amahame n'indangagaciro za gikristo kuko nta bitagira kirazira n'ibiki byose tumenye icyo imana idushakaho yatweretse icyiza n'ikibi umenye ngo iki kibi ningikora kirampana erega nawe imana itaguhaneza ye cya kibi wakoze nacyo kiraguhana menye ngo kuba ntakora iki ni ukuba nikunda ni ukuba nigirira neza ariko imana yamwandagaje yamukize ku karubanda ibyo bintu ntabwo imana ibigira ahubwo icyo wakoze cyakwandagaje cyagushyize no ku karubanda kuko niba darurene ashobora gukora amafuti nkayabika nkayorosa nk'umubyeyi nta nubwo nshaka n'undi wese ujya kuyashyira ku karubanda amafuti y'umwana wanjye ntabwo nakwishima rero imana ntabwo yandagaza abantu nta nubwo ishyira abantu ku karubanda ahubwo ibyo urimo nibyo bikwandagaza nabyo gushyira ku karubanda ubaye utabikoze rero waba ugiriye neza ubuzima bwawe n'ubw'abana bawe n'ubw'umuryango wawe imana si ingome imana yuzuye urukundo n'imbabazi izayi imana ifite umugisha mwinshi imana ifite imbabazi nyinshi imana igusha imvura kugera no ku rwego igusha imvura mu murima w'ibiyobyabwenge urumva rero imana numva nshaka ko abantu bamenya imana nka papa imana nk'umunyembabazi imana nk'umubyeyi ntabwo imana ifite ubuhiri imana ntifite ikibando ahubwo satani niwe mugome ufite ubwo buhiri n'ubwo bubando uza no kukwibagiza imbabazi z'imana akaba yagutuza kure cyane y'ubuntu bw'imana ikintu satani yakoze kuri adamu na eva cyangwa kuri yuda n'uyu munsi aracyagikora aba bantu bamaze kwambara ubusa bamaze gukora icyaha barahunze barahunga bajya ahantu batari bubonane n'imana satani rero agukoresha ibibi
akanaguha guhunga Imana akakubwira ati hunga ugende ntizakwemera Imana irakwicira mu maso yayo kandi Imana yo iracyicaye ku ntebe y'imbabazi turacyari mu gihe cy'imbabazi Yuda amaze kugambanira Yesu yahise ajya kwiyahura uyu niwo mwuka uri kuzenguruka nyamara Yuda mu bagombaga kwakira imbabazi yari arimo none se twebwe niba koko Yuda yaramugambaniye ni bande bamwicishije ntago ari twebwe nuse ko natwe yaraje kuduha imbabazi iyo guma hamwe akakira imbabazi dufite umwuka rero wo kwirukanyisha abantu bakajya kwiyahura bahunga mu maso y'Imana Imana ni data wanduye ni papa wera ni papa wiyanduje n'umubyeyi kandi kindi Imana inashaka abantu babi cyane kuruta babandi yumva ko babaye beza muganga yazanywe n'abarwayi ntago yazanywe n'abazima niba wumva warabaye muzima va mu nzira twebwe muganga aracyadushaka ngo atuvure uyu munsi namvura kubeshya ejo azamvura gusinda ejo namvura gusinda ejo bundi azamvura inzangano ejo bundi amvura amagambo kibo ndacyari kwa muganga ndacyari kuvurwa niba warakize rero uvuye gakeya mu nzira twebwe turacyari kwivuza tukiri mu isi turacyari kwivuza ubuzima tuzaba tuho turi bazima tutari mu bibi tudakora ibyaha ni ku munsi tuzaba twicaranye na data wa twese ku ntebe y'ubwami ako tukiri hano mu isi niba ugira ngo ndanakubeshya nunda ncunge nunda birebe ntakora icyaha ese ntakora ibibi none se ko atarimba ku munsi wa none buri mugoroba se ko ndasaba Imana imbabazi uyu munsi nagize gutya na gutya kuki si ibyo bintu bikora kandi waramenye Kristo ni ukuvuga ngo rero tukiri mu isi turi abanyabyaha ahubwo twitwa abakiranutsi kubwo kwakira imbabazi kubwo kwemera ko Yesu yabambwe ku bwacu kubwo kwakira igikorwa Yesu yakoreye ku musaraba nicyo kidukiza ntabwo turi abakiranutsi ku bwacu ndabona uzabatiza benshi tu hanyuma ikibazo kinini nshaka kukubaza ibibazo bibiri ikibazo cya mbere uwari umuntu wibaza akavuga ati se nzamenya nte ijana ku ijana ko mfite Kristo koko muri njye ashobora kuba ataba mu idini wenda yahuriyeyo n'imbikomere ariko kubera ko hari abamucira urubanza urabizi ko hari amadini amwe n'amwe hano umuntu agira izo ntege nke noneho bamuha Satani ariko rero ajambo ngo kuguha Satani ijambo ry'ibigome cyane umuntu warizanye Imana mu babari ngo tuguhaye Satani Imana mu babari umuntu warizanye nuko ariko biraka ese uramuha mumushyize igihe nkunda ko bamumuha ariko bakanamukurikirana tutamujugunye wenda niba mumwe kuko ni doctrine y'idini runaka ntarwanyije ariko basi banamukurikirana ngo tugwaye Satani nuko bifite iyo mvugo ariko ni nk'igihano neza sinjya mpa n'abana banjye ni nk'igihano nyine idini rihereza abayoboke baryo kugira ngo bave mu bibi barimo mu rwego rwo kubashyikiriza Kristo gusa nyine biterwa nuko biba bivuzwe ako umubyeyi wese agira uko akubita njyewe ni ijambo buriye nditekereje njye ntabwo wampa Satani ntabwo byakunda ntabwo byakunda burya nta muntu waguha Satani utaramwihaye asa ubwo umuntu we uhundi Satani aba ari umubyeyi zahe ibyo ntabwo bakibivuga ibyo byarangiye ntabwo bikivugwa nibavuga bavuga hanyuma tubaye tumukize mu gihano niko bavuga hanyuma ikibazo nibaza n'uriya muntu ako abantu bararushye ukuri hari abantu bafite ibibazo ubuse nk'umuntu uri ahantu yicaye avuga ati bambaye Satani izahe rwose mbabarira hanyuma ikibazo nibaza basobanurira abantu kugira ngo umuntu amenye neza ko ari muri Kristo Yesu avuga ati ndimo pie ibimenyetso bibigaragaza nibi kuko pastor reka ngurugero niba utakirindushye warakiri imbabazi uri muri Kristo Yesu mbese ntabwo uzi ko rega n'abantu bazi ko bamwakiriye kandi batamuri ntabwo nibaza ukuntu ibyo utunze bitagutunga batunze Kristo ariko Kristo ntabatunze urumva rero niba ari ukuntu nigeze kubona akantu umuntu bamushyira mu modoka arakomeza yikorera ibyo yari yikoreye nese ubundi niba waragiye muri Kristo Yesu kugira ngo akuruhure umubemo nk'umuntu waruhutse kandi ukabukirushye kiruhijwe n'ibyo bintu by'ibyago n'ibyaha n'amakuba umuntu ugira ngo Kristo murimo aya Kristo iyo murimo uburi umutsinze ndetse no kurushaho
wizera intsinzi, wenjoyinga intsinzi, hari ibintu bikuva ku mutwe bikikubita hasi. Rero niba wumva hari ibintu ukikoreye, ntabwo uri muri Kristo Yesu. Niba ukicira witeka, ntabwo uri muri Kristo Yesu. Iyo umuntu yamaze kujya muri Kristo Yesu, aba ari icyaremwe gishya. Bya kera birashira, nta n'iteka bazacirwaho. Rero niba wumva ukiri muzima wo kwicira iteka, ntabwo wumva ko waba uri muri Kristo Yesu. Kugira ngo umenye ko wakiriye Kristo, sibyo. Umurimo wumve ko wakiriye Kristo. Icya mbere ni uko wakiriye imbabazi. Wumva warakiriye imbabazi. Umutima wawe ukaruhuka, kumva ko wakiriye umunyembabazi. Kumva ko wababariwe. Ariko niba kuri we hariho urutoto rw'urubanza rwa buri saha, ntago uraba muri Kristo Yesu. Uwakiriye Kristo Yesu yakira imbabazi. Umwakirana n'imbabazi, kuko ubundi ni imbabazi. Nitureba, katureba impamvu ya Yesu. Kuko Imana yakunze abari mu isi, byatumye itanga umwana wayo Yesu, kugira ngo umwizera atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo bw'iteka. Kabiri, marayika Gabriyeli abwira Bikira Mariya ko azabyara. Yaramubwiye ngo ugiye kubyara umwana, ugiye gusama inda, uzamwite Kristo. Niwe uzakiza abari mu isi ibyaha byabo. Niba Kristo ufite atari umukiza, niba ataraje kugukiza ngo ube warakiriye umukiza, ntabwo waba uri muri Kristo. Uri muri Kristo rero hari ibyo akizwa. Ntabwo njyewe nkizwa, ntabwo twitwa ko twakijwe ku bwacu. Ni ku bwa Kristo. Niwe wadukijije, sibyo? Kandi ikintu Kristo yadukijije, mbabwize ukuri, ugicunge neza, ni urupfu rw'iteka. Urupfu rw'iteka twagombaga guterwa n'icyaha, n'ibyaha dukora. Ni Yesu warudukijije. Kuko numbwira ngo warakijijwe gukora ibyaha, kandi ukibikora, urambeshye. Nyemerera umbwire ko wakijijwe kuzapfa urupfu rw'iteka. Icyo cyo njye nawe turakigendanamo. Ariko kuvuga ngo ntukore ibyaha ukiri mu isi, urimo urabeshya abubwiriza ubutumwa bwiza. Ejo niya navuga ko yakijijwe agakora icyaha azahita ajya kwiyahura. Njyewe umunsi wa mbere narebaga filime ya Yesu, umunsi nayirebaga, nanditse urupapuro ndasinya, mbwira Imana ko ntazigera nongera gukora icyaha mu buzima bwanjye. Ndasinya ndarira. Darira ndavuga nsinzongera gukora icyaha. Urumva, nahise nigira nk'umuntu w'umwiyemezi, numva ko mbeze nk'aho ari njye wicunguye, no kuba ntazakora icyaha ari Mutesi uzabyiha. Kumbi simenye ko ibintu, ahubwo ibyo ndi kuvuga ari cyo cyaha. Kuko ijambo riravuga ngo nituvuga ko ari nta cyaha dufite, tuba twise Imana inyabinyoma, sibyo? Noneho ibyo navugaga n'ukuri numvaga mbivuganye umutima ukunze pe. Ariko nibukeye mu gitondo, nese ubwo kuva icyo gihe kugeza uyu munsi nkoze ibyaha bingana iki? Ahubwo namanutse hasi cyane, nakira imbabazi, nakira icyo Yesu yakoze ku musaraba. Ndavuga ngo ujye umbabarira buri munsi, buri teka. Nakira imbabazi iteka ryose, unkure w'uburushyi bw'icyaha. Kuko urabona niba Imana yararakariye abantu ngo ikicuza ko yaremye umuntu, irangiza igashaka ikintu kizatuma yongera kubibonamo. Ba bantu Imana yaremye ntabwo yongeye, mumbwire niba Imana yarongeye kubumba igitaka, n'ubundi ni ba bandi bagifite bwa bubi, bagifite za ngeso zo kuba bazima. Ahubwo yashatse indorerwamo izajya itureberamo, kugira ngo itareba Mutesi igahita imurimbura, imurebera mu mbabazi, ariyo maraso Yesu Kristo. Indebera muri Kristo ngo muri we niho Imana yiyungiye n'abantu. Nubwo ngo ngerewe nariyunze, Kristo yanyunze n'Imana. Imana indebera muri Kristo. Ariko indebeye muri Mutesi, yarari ndimburiye ahangaha, nta n'uwazongera kumenya aho merereye. Kubera ko Mutesi, kamere ya Mutesi ni mubi. Mutesi avuga nabi, Mutesi arabeshya, Mutesi aratukana, Mutesi ararwana, kubita abana akabahana n'umujinya. Mutesi yagira ishyari, Mutesi yakwiba, Mutesi yasinda, Mutesi yasambana, Mutesi yakwica abantu, Mutesi yagambana. Uwo ni Mutesi yabikora. Akiri mu isi yambaye inyama n'amaraso yabikora. Ariko Mutesi uri muri Kristo Yesu, ibyo ntiyabikora. Kristo namenye uri muri jyewe. Niwe utuma ntajya muri ibyo, niwe utuma ntakora ibyo. Ni ku bwa Kristo zayi, si ku bwanjye. Ni ku bwa Kristo. Rero kugira ngo umenye ko Kristo uri muri Kristo, wakiriye Kristo, ni ukuvuga ngo iyo warangije kwakira Yesu umwami n'umukiza, hari ibintu utabamo. Ubundi icyaha ni ubugome. Umuntu wese ufite ubugome niwe munyabyaha. Icyaha ni ubugome. Udakunda niwe utazi Imana. Igihe cyose uri muri Kristo aguma mu rukundo.
rero niyo mpamvu ijambo ry'Imana ritubwira ngo ibyo mukora byose mubikorane urukundo. Buryo ufite Kristo ufite urukundo. Iyo ukunda umuntu ntumugambanira. Iyo ukunda umuntu ntiwamwica. Ukunda umuntu ntiwakwifuza kumukura ku ntebe ngo yicareho. Ukunda umuntu ntago watwara umugabo cyangwa utwara umugore we. Ukunda umuntu ari ibintu utakorera ukunda umuntu. Ibintu byose rero ku isi mubona bihari bibi. Ni ukubera urukundo, n'ibihari byiza ni ukubera urukundo. Iyo urukundo dufite urukundo dukora ibyiza, iyo rwabuze dukora ibibi. Uri uzi Imana, uri muri Kristo, aguma mu rukundo. Kizakwereka yuko Kristo ni muri wowe ni urukundo, igihe uzaba uri mu rukundo. Ariko nuba utari mu rukundo nta Kristo uzaba uri muri wowe. Ijambo rirambwira ngo tuzabamenyera ku mbuto zabo. Imbuto ni iz'urukundo nta kindi. Nubicunga neza uzasanga ari imbuto z'urukundo. Kandi ikindi niba uzi Kristo genda umubwire abandi. Kristo wamenye icyo yagukoreye, icyo yakumariye, hakugejeje. Ubuntu wakire kuki utabubwira abandi, agakiza wakire kabwira abandi. Niba ibyo urimo biryoshye genda ubwire n'abandi nabo baryohe. Nicyo rero kandi niba wumva utaramwakira nabyo tukiri kuri iyi kamera. Nakubwira ngo kira Yesu nk'umwami n'umukiza. Sibyo. Niba wumva ijambo ry'Imana, niba wumva hari aho ushaka ko Kristo mugerana cyangwa kumva ushaka kumwakira. Ntacyo bisaba, ntabwo ari ibintu birebire cyane. Oya, ni ukumwemerera gusa akaba umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Ugapfuka mukavuga uti uhereye none ndakwakiriye, ndakwemereye, mbaye muri wowe, mbaye mushya. Bya kera birangire, unkure mu gitabo cy'urupfu, ushyire mu gitabo cy'ubugingo. Ubwo wakiriye Yesu Kristo. Amen. Uri tugana no ku musozo. Uri kuvuga iriya story unyibukije uvuga uburyo warebye filime ya Yesu urasinya. Wisi unyibutse. Kera hari igihe nigeze kubaho hano i Kigali. Noneho nyine kwa kundi tuba twigishijwe nyine, reka mbivuge gutyo, mfata decision yo kutazongera kuva mu nzu. Ngiye najyaga nsohoka no mu nzu iwacu nkumva ko abarimo ari abanyabyaha, ko Imana itari bunyumve mbana n'abanyabyaha. Noneho njyewe byari birenzeho niba ariko nabyita. Noneho ndagenda nari nzi ko kubona umuntu wambaye ipataro ari icyaha, umuntu washyizeho imisatsi ari icyaha. Noneho rimwe nkajya nirwa nifungiye mu nzu, ni ukuri byarabaye, nifungiye icyo gihe twadutuye Kimisagara, nkirwa nifungiye mu nzu mbane ntaza kugenda ngacumura nkababaza Imana nkamubona cyangwa nkagira ikindi kintu cy'icyambo. Noneho rimwe ndabyuka ari mugoroba nka saa 12 numva nyine narushye, ndazamuka ngeze hari aka Kigali mpita mpura nawe. Ndavugana Imana ndamubonye mbabarire, mpita ndamanuka kugitega, manuka kugitega ngenda. Idini ntabwo ari ikintu ushaka gupfiramo. Burana Yesu niyo mpamvu ubanza yavuze ku madini kandi ayavuga ukuntu nk'uko wabivuze. Idini y'ukuri ni iriya, nifasha nimenye imfubyi. Idini y'ukuri ni urukundo, kuba mu rukundo ugakora imirimo y'urukundo ukagira neza. Wa mugani wa mfite cano yitwa gira neza, uzagenda ugire neza, ubane n'abantu amahoro, urinde kugira ugambanira. Yesu wamenye umubwira abandi sha n'uburi juru uzabimbaza, nta juru wabura ufite umutima mwiza ugira neza, nta juru wabura watura ko Yesu ari umwami, nta ryo wabura. Urakoze cyane Pastor. Rero duhaye bonane. Nanjye nubwo nkora ibi bintu ariko hari igihe umuntu aganira akajya nsubira, hari ibiganiro ntajya nsiba mfite, hakaba hari igihe numva ntameze neza nkagishyiramo nkajya numva amavunane ari gushira, numva nabaye mushyashya. Imana iguhe umugisha. Rero hanyuma Pastor, byakemera ko umuntu abaye agushaka wamuha nimero do telefone, ni ukuri wenda ashobora kuba agiye kukugisha inama, hari n'abifuza ko wababera umubyeyi. Uwo ntajya nemerera nungisha impaka. Sinjyanjye impaka, nta n'uwo nkeneye ko angisha impaka. Ndi Mutesi, ndi tayari kuzira ibyo nemera. Nta n'ubwo ari itegeko ngo wemere ibyo nemera, nkuko nanjye ntemera ibyo wemera. Sitegeko ngo nkundwe na bose nkuko nanjye nshobora kuba ntakunda bose. Sitegeko ngo nemerwe na bose nkuko nanjye nshobora kuba ntemera bose. Uwo ngendana nawe nuwemere, nunyumva, nunkunda, akaba yankundana n'amafuti yanjye
cyakaba yavuga ati ibyo uvuga ndabyemera nimero de telefone ndayitanga ariko iyo mbonye umuntu anyandikiye asa numburanye ndamubroka ntago njya mburana ku bintu bijyanye n'Imana kuko sindi bamenya nta nubwo ndi umuntu uzi Imana cyane ibintu mvuga nibyo ku rwego rwa Mutesi rero niba uri ku rwego rwo hejuru ntuzumburanya cyo ko runyunganira nagutega amatwi ungira inama nagutega amatwi ariko kuza kumbwira ngo abagore ngo ndi wabahaye ngo kuvuga ijambo nange nagusomera ijambo rivuga ngo umwami Imana yatanze itegeko abagore bamamaza ubutumwa baba benshi n'ese ubutumwa ni iki so kuvuga gakiza inkuru nziza gakiza ka Yesu Kristo n'ese yose ijambo ry'Imana rero turi mu itegeko ry'Imana n'umva wavugura itegeko ry'Imana uzantenge cyangwa uzanyambure mikoro kuza rero kumburanya kugira gute ntago mbikunda nko nange ntaburanye cyo kora mfite imyemerere yanjye idashaka kubangamira yabandi bemera nta nubwo ari itegeko nimero ndayitanga ariko nyitanga ku muntu ushaka ko tuganira ubuntu bw'Imana agakiza cyangwa se ubuzima busanzwe kuko nabwo ndabuvuga cyane ubura nawe no ntago njya mburana oya yabyumvise so nimero yanjye ni 07 8831 86 88 keneye ibindi biganiro ubikora hasi urapiningagira neza bayigeho dukomezanye ubuzima ni tugende icyuzi ukime cyo nzi nyiguhe byo tutazi tubaze n'umwosereza nkubabarire nawe umbabarire ubundi twikomereza urugendo bintu tubiyoroshye kuko nta muntu wa danger nta ukomeye nta muhanga nta urusha imana abandi twese ni papa ni data wa twese mwiza ni se wabashobora n'abadashoboye bakora nabi n'abakora neza ni umubyeyi kandi kuba umuntu atarakira Yesu uyu munsi yamwakira nejo tukomeze tugire umutima bugwa neza tubwiriza inkuru nziza gakiza ka Yesu Kristo tudafite ikibando tudakubita abwo ubuntu twagiriwe tubushyira abandi kugira ngo nabo bajye mu buntu murakoze cyane jumba rero urasoza n'ubundi dusengera reka dusenge kadusenge data mu izina rya Yesu turagushimiye ubuntu n'imbabazi udahwema kutugirira dufite amakuru kuri umubyeyi uzi kuzuza inshingano ze kuri twe kandi no mu bintu byinshi tunyuramo twamaze kumenya ko harimo ishimwe ryawe duceye bugufi ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro komeza kutwiyoborera no kuduha kumenya Kristo kurushaho no kuduha kumenya igikorwa Yesu yakoreye ku musaraba kituvanaho uburushyi mwami Imana ishobora byose tumurikire mwuka wera atumurikire urumuri rwawe rutumurikire tubashe kukumenya no kugusobanukirwa uduha urukundo tubashe gukunda abantu natwe twikunda kandi uduha umutima wo kubwira isi tuvuge Yesu Kristo tuvuge ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo tuvuge agakiza n'ubuntu twagiriwe tudafite inkoni kubita abandi tubakubitisha ibyo twamenye ahubwo tube tubagaruza ibyo twamenye kugira ngo twese tubisangirire muri wowe icyubahiro ni cyawe tugusenze mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen.